Ndabasuhuje mwese abakomeje kudutega amatwi, bahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Nkomeza kubifuriza kugira ibihe byiza. Ejo hashize hari tariki ya 8 z'ukwezi kwa 3 2024. Uyu munsi akaba ari umunsi mpuzamahanga w'umugore. Ni umunsi wizihizwa buri mwaka nyine nk'uko nabivuze, tariki ya 8 z'ukwezi kwa 3. Uwicyeza Pamela twese tumaze kumumenya, ni icyamamare akaba n'umugore wa The Ben. Uyu mugore akaba yarongeye kugaragaza mama we umubyara, amupostinga kuri story ya Instagram nk'uko muri kubibona ku mashusho. Bikaba bigaragara ko uyu mubyeyi wa Pamela yari ari ahantu ari kwitegereza uburyo ibintu byari bimeze, yitegereza uburyo ubugeni bwo mu nzu y'ahantu yari ari bwari bwiza cyane, yabwishimiye. Ntabwo bari bonyine, bari bajyanye na Sonia. Sonia nawe akaba ari mukuru wa Pamela, bakaba bavindimwe. Birumvikana ko bose bari bajyanye bari kumwe n'umubyeyi wabo ariwe mama wabo. Ni ibintu ubona ko byari binogeye ijisho, dore ko umuntu yavuga ko banasangiye wenda agakofi. Bigaragara ko rwose uyu munsi mpuzamahanga w'umugore wari umeze neza kuri bo, rwose bawushimiye cyane. Mama wa ba Pamela nk'uko muba muri kubibona cyangwa se nk'uko mubibona mu mafoto, akaba ari umugore mwiza n'ubundi, akaba umugore mwiza ariko kandi wibarutse abakobwa beza cyane. Umuntu akaba atatinya kuvuga yuko muri uyu murwa wacu bari mu bakobwa bagaragaza ikimero cyiza ndetse n'uburanga buhambaye. Kuri uyu munsi kandi wa tariki ya 8 z'ukwezi kwa 3, umugabo wa Pamela akaba yarapostinze video. Ni video yashyizemo abagore cyangwa se abamama benshi bagiye batandukanye, abifuriza kugira umunsi mwiza w'abagore. Muri iyo video hakaba hagaragaramo Pamela, hakaba hagaragaramo mama wa Pamela, hakaba hagaragaramo kandi mama wa The Ben, hakaba kandi hagaragaramo na nyakubahwa First Lady, hagaragaramo n'abandi bagore benshi cyane batandukanye. Abo bose The Ben akaba yarabifurizaga kugira umunsi mwiza, umunsi mpuzamahanga w'umugore wizihizwa tariki ya 8 z'ukwezi kwa 3 buri mwaka. Ndabashimiye cyane, mwakoze kudutega amatwi, mukomeze mugire ibihe byiza, duhure mu biganiro byacu bitaha.